Kristo ashimwe bene data, muraho neza. Nongeye kubahereza ikaze mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga. Mana yuzuye urukundo, imbabazi zawe ntizigira akagero, wuzuye urukundo rwinshi, wuzuye ineza nyinshi. Kubw'ibyo ujya unatugenera umwanya wo kuganira natwe mu buryo butandukanye, ndetse bumwe muri ubwo buryo ni ijambo ryawe. Nyamara n'ubundi uganire n'imitima yacu. Mwuka wera duhishurire iby'ubwiru bw'imvugo yawe, ndetse aratubashisha duhereza imbaraga zo kubasha gushyira mu ngiro icyo ugiye kuganira natwe binyuze mu ijambo ryawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Uyu ni umunsi wa gatanu w'icyumweru. Muri iki cyumweru turimo turaganira ku ijambo rifite insanganyamatsiko yo kwisanisha na Yesu, cyangwa se mu yandi magambo wowe ubwawe ukagira uruhare mu gusa na Yesu Kristo. Imana itugirire neza. Uyu munsi rero turaza gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma 8:29. Aranditse ngo kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Imana itugirire neza. Nk'uko mubyumvishije, ikintu cyatumye Imana igutoranya ni ukugira ngo ushushanywe n'ishusho y'umwana wayo. Mu yandi magambo, kugira ngo nyine muri wowe abantu baboneremo ishusho y'umwana w'Imana. Abatazi Kristo, abatazi umwana wayo, nibajya bakubona bakuboneremo uko Yesu Kristo ateye, uko Yesu Kristo avuga, bakuboneremo imico ya Yesu Kristo. Imana itugirire neza. Kugira ngo abatamuzi bamumenye. Imana yashimye ko muri wowe ariho yerekanira iby'ubuzima bwa Yesu Kristo. Yashimye kubitangariza muri wowe, kubyamamariza muri wowe, kugira ngo abantu bose bamenye Yesu Kristo binyuze muri wowe. Abantu bamenye imvugo ya Yesu binyuze muri wowe. Bavuga bati ese burya Yesu avuga kuriya, ati ese burya kamere ya Yesu iteye kuriya. Babibonere muri wowe. Imana itugirire neza. Ni iki Imana yashimye, ni iki Imana yagutoranirije. Imana itugirire neza. Ikintu cyatumye gutoranya ni ukugira ngo ushushanywe n'ishusho y'umwana wayo. Imana itugirire neza. Reka dufate urugero. Abantu twese tuzi intare inyamaswa yitwa intare, twese turayizi. Tuzi uko isa, tuzi aho iba, tuzi ibyo ikunda, tuzi ibyo yanga, tuzi ibyo irya. Yewe turayizi n'ukuntu ivuga, imvugo yayo turayizi. Ntimubizi se ko itontoma? Intare ntabwo ibika cyangwa se ngo yabire, ahubwo intare iratontoma. Ibyo bintu byose turabizi. Tuzi n'ukuntu isa, ibara ryayo turarizi. Yewe tuyifiteho amakuru menshi cyane, turayizi rwose. Uhuye nayo mu nzira wayimenya, nubwo utigeze na rimwe uyibonesha amaso. Abenshi ntibarayibonesha amaso, ariko barayizi. Nicyo nari ndimo ndavuga. Uzi ikintu cyakumenyesheje intare? Hari ahantu wayibonye, ubona ishusho yayo, urayitozwa, urayibwirwa, wumva ijwi ryayo, uryumvira aho hantu urayimenya. Bamwe mwayibonye muri televiziyo, murayibona barababwira bati intare imeze kuriya, intare iteye kuriya, intare ivuga kuriya, intare imeze kuriya, intare isa kuriya. Babigisha imico yayo, bati iba ahantu hameze gutya mu rucaca, ati intare imeze gutya, ati gira ibiro ibi n'ibi. Bababwiye amakuru y'intare murayamenya, kandi mutarigeze muyibonesha amaso. Mwayiboneye muri televiziyo, abandi mwayiboneye kuri telefone zanyu, abandi mwayirebye ku mafoto. Intare mwarayimenye kandi mutarigeze muhura nayo. Ibyo tuvuze rero byo ukuntu intare imeze, Imana uyemereye nawe yakugira nk'iyo televiziyo abantu bareberamo Yesu Kristo. Urumva ari televiziyo waboneyemo intare, urayimenya, wumvamo n'imvugo yayo, umenya n'amakuru yayo. Imana rero iragira ngo nawe uyibere nka screen, uyibere nka televiziyo. Imana itugirire neza. Imana yerekaniramo iby'umwana wayo. Imana muri wowe ikwerekaniremo ishusho ya Yesu Kristo. Abantu batamuzi bamumenye. Nk'uko abantu bareba muri televiziyo intare bakayimenya batari bayizi, nawe iragira ngo muri wowe yerekaniremo ishusho y'umwana wayo. Bajya bavuga ati ese burya Yesu Kristo ateye kuriya. Muri wowe Imana yerekaniremo imiterere ya Yesu Kristo. Muri wowe Imana yerekaniremo ubugwaneza bwe. Muri wowe Imana yerekaniremo imigambi ya Yesu Kristo. Imana itugirire neza. Imana irashaka kuba nka televiziyo yerekaniramo imico ya Yesu Kristo n'imiterere ye n'uko asa. Imana irashaka kwerekanira kwera kwa Kristo muri wowe. Imana itugirire neza. Abantu batamuzi nubwo batarahura nawe, burya bamumenya, bakamumenyera muri wowe, ku buryo umunsi ubwo azaza ahagaze ku bicu bazavuga ati ni wa Yesu Kristo twabonye twumvishije. Muri wowe niho Imana ishaka kumwerekanira, kugira ngo abantu bamumenye, bamwumve. Ubwo azaza ahagaze ku bicu bazamurebe bavuga ati uriya ni wa Yesu twigishijwe. Muri wowe niho Imana ishaka kwigishiriza abantu ibya Yesu Kristo. Umwemereye
Yesu wamubera igikoresho cyiza yerekana mu ishusho yayo. Kugaragaza ishusho ya Kristo nicyo wahamagariwe, ngo kuko abo yamenye kera yabatoranyije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Yesu se wamwemerera uyu munsi muri wowe akerekaniramo imiterere ye, kamere ye ikerekanirwa muri wowe? Reka muri wowe kuboneramo kamere y'abantu b'iwanyu n'abantu bameze gutya, oya, muri bo baboneremo kamere ya Yesu Kristo. Reka muri wowe kumviramo imvugo z'abajena cyangwa se z'abantu b'iki gihe, cyangwa se imvugo z'abasitari n'izindi. Ntabwo Imana yagutoranyirije kwerekanirwamo imvugo z'abo bantu bose. Imana yagutoranyirije kwerekanirwamo imvugo ya Yesu Kristo, kwerekanirwamo kamere ya Yesu. Imana yagutoranyirije ko muri wowe herekanirwamo imico ya Yesu Kristo, apana imico y'abandi abantu ari bo bose. Umwemerere muri wowe yerekaniremo ishusho, Imana yerekaniremo ishusho y'umwana wayo. Yesu aduhana umugisha.